Wacu. Amakuru sana ibindi. Ntabwo waherukaga inaha. Ubu ngubu nibwo ngitaha, usanga nigukumbuye pe, ongera umobere. Yewe. Waretse se nkajya kwihagarika gatoya? Nta kibazo wagenda. Yewe, ko mbona uzamutse bwije? Ngiye gusenga. Ugiye gusenga? Ibyo bintu mwihaye ngo byo kujya mu masengesho buri munsi. Mbese nanze kugusaba agashya kuko ntabwo wari kukampa. Ugiye hehe ko ndeba? Nanjye Ugiye kukureba. Ndeba ngo ngufashe iki? Urufunguzo se si warujyanye? Ese kuki ni impamvu zawe zatumye ndujyana? Kuko naka Chéri, rero we nari nagiye kugusigira urufunguzo, ariko watumye genda ndujyanye ku bwawe. Oya, warujyanye, ariko nabonye kubikubwira utari bunyemerere, ndavuga ati kangiye ngende. Ubwo usigaye wiha amategeko mu rugo, niwe Oya, mugabo? Oya. Ntaho nzongera. Sawa, nta kibazo, akira urufunguzo. Nese chéri, ko ugiye utampaye amafaranga ngo njye guhaha, ko muri stock byashize? Amafaranga si ibintu duheruka kugura ejo bundi nabyo byarashize? Byashize. Kirakikugura ibishyimbo nyine, ubwo ngubwo uteke, byaje, nanjye ngiye kunywa icupa gatoya. Eh, uraje, ngiye guteka urasanga byahiye. Nta kibazo, reka nze. Chéri, ndakwinjiye. Uturutse he? Ese sinari mubwiye ko ngiye kunyara nje? Watinze. Ntugire ko waba ubirakariyemo, chéri. Bya. Oya, ntabwo wambwira ko waba ubirakariyemo pe. Oya, ntabwo byakunda. Ese ntabwo byakunda gutya? Ngere mubwiye ahantu ngiye, ndakubwira ati ndaje, ntubwire ngiye ko byaba bikurakaye. Urandakaje. Nsanze papa ari kumwe n'undi mukobwa. Undi mukobwa? Baba bari kumwe hehe? Aho ngaho. Eh, erega yahembwe, niyo mpamvu amaye tuno dufaranga njya guhaha. Burya agiye kumwe n'abakobwa. Yesu we, voje kuhanyereka, ndamwica noneho. Ari hehe? Oya, ntabyo kukumva. Oya, ngiye nyumva ni Ntunyereke. Ntabyo kukumva. Wowe umpaye amafaranga umbwira ngo ugiye kunywa agacupa, hano niho banywera agacupa? Ariko nari Ubundi wowe wiba ku itama. Amazina yanjye se ntayizi? Oya, nje, nari ndashaka ko mbwira. Njyewe narinje. Waruje? Ubundi nari Umpaye njye udufaranga. Nari mbanje N'ubundi kumusuhuza. ku mugani wahembwe, none ni kuri mirongo Njye itatu. nari mbanje kumusuhuza. Iyi ni inda yawe, ni inda yawe. Wapi, njye ni Wapi, umwana aje ambwira ngo muri kumwe baciyeho. Arisena. Kandi wari umpaye amafaranga umbwira Mbonyesha. ngo ugiye kunywa, hano niho banywera agacupa? Wowe Mumbwire. umbonye, wowe umbonye he? Njyewe bite byanjye ni byiza. Ubu uri gutambuka uragiwe neza nyoko ngo ndi kumwe n'abandi bagore. Oya, wewe ndakubaza. Nyine mupanga iki, mupanga iki? We, njye nari manyuze ndamusuhuza. Eh, ni umugabo wawe? Eh. Ngo ni iki? Oya, njye nari Oya. manyuze ndamusuhuza, ubwo Arisena aragiye adudira amagambo nyina. Nyine mupanga iki? Ni mushiki wawe? Oya, ntabwo ndi. None wowe sobanura, dusobanurire, uvuge ngo umugore wawe n'uyu. Eh, Bitubwire. nabisobanure. Nadusobanurire. Oya, umugore wanjye yaba ari we w'isezerano. None uyu nguyu? None Uyu nguyu. njyewe ndi uwo kwishimisha. Oya, urabimbwi. Oya. Sobanurira uno Wowe muntu. niwe mugore wanjye w'isezerano, shira, ngwino tubipange. Wapi, ntabwo mpanga nawe. Waretse kunteranya nawe. Wapi. We wineranya nawe, ngwino tubipange, ngwino tubipange. Oya. Oya, ngwino tugende Wapi. tubipange. Njyewe wapi. Shira, nawe utahe. Ntabwo ibi ngibi bivamo. Oya.